Mpobera. Mpobera neza. Angahe mu guhoberana foto? Yowe Bobia. Gahunda yacu yo kumenyekanisha intara, aho muri iyi minsi nari maze iminsi ndi gushimisha umujyi, ariko ngomba no kugaruka muri the ladies from Eastern, eh? See the outfit mwerekane. Yewe Boga, yewe yewe. Hi, hi, hi. Witwa gute? Nitwa Bumanzi. Bumanzi. Bumanzi, Bumanzi. Ubizi ko se ari we mubebe mbonye muri iyi ntara mwiza wa mbere? Nibyo se? Nibyo nyine. Rero mbebe wanjye mberetse wa mbere wo mu Rwanda intara. Hari utubazo twinshi ngiye kumubaza tutarenze nka tubiri cyangwa dutatu. Bumanzi. True for day urayizi se? Urayizi, urahitamo iyihe? Day urahitamo gukora. Urahitamo gukora. Aha, ngaho mpobera. Mpobera neza. Angahe mu guhoberana foto? Aha, none Bumanzi, usanze urasa uzanyigisha guhoberana bya danger se noneho? Nzabikwigisha nta kibazo. None se Bumanzi, ngiye kukubaza hano akantu, hari agakote dushaka kuhapurayinga bita nyine, aho nkubaza akantu gasa nk'akavanze byerekeranye love, ubundi wowe ukansubiza nyine. Aha ni agashoti story nyine tugiye kukubwira, usubize uko ubyumva. Yego. Nta kibazo. Hariho umuhungu n'umukobwa, umuhungu yitwa Eric, umukobwa akitwa Manzi. Urumva? Yego. Noneho Manzi, uwo mukobwa ngo ni Manzi, agahora apostinga abandi baniga, atarigeze apostinga Eric na rimwe. Uri kumva? Maze Eric kubera ko atabivuga akagira ikibazo ati kuki njye batampostinga. Uri kumva? Noneho Manzi rimwe apostinga umukobwa mu gihe umukobwa w'umushuti we. Manzi arababara, azanamo ibintu byo kurakara. Muri bo urumva ari nde ufite ikosa muri abo? Ni Manzi. Manzi. Manzi w'umukobwa. None se ufite iyihe mana? Nta n'imwe pe. Aha tujye kuri truth se. Yego, nta rimwe. Aba ex bangahe? Ni batandatu. Batandatu. Vuga amazina yabo, unavuge imbwa muri bo. Umugabo w'imbwa abaho. Aho uvuge n'uwabihishe cyane wakubabaje. Wambabaje ashobora nyine kuba atarambabaje, ariko gusa ari hirya yarambereye akabwa wa mugari. Yitwa nde se ako kabwa? Remi. Remi ni akabwa. Remi aho iri yose ni akabwa. Aho ari hose naho ni vidiyo ni akabwa. Nibikunda uduhe se ifoto ye tumwerekane ko ari akabwa. Nta kibazo. Aza kuyidoda. None se buriya ukurikije ukuntu ujya wumva uhumura, yego wonyine ukumva uhumura, wumva uhumura n'ibihe biryo? Biriya biryo. Yewe wumvishe nyine ukuntu uhumura, uruzi ko uhumura, wumva uhumura n'ibihe biryo? Umuntu ahishyira. Hari nk'ibijumba, hari uducipsi, wowe uhumura nk'iki muri ibyo? Mpumura nk'iki se? Mpumura nk'iki? Nka pome. Uhumura nka pome, uhumuye nk'umuravumba. No mu gisubonuke we. Neza tu. Neza. Ngatura abantu banjye akantu ushaka ko mbabwira, wenda n'akagoma niba uzi no kukaririmba ukaririmbe zose. Ntabwo iyo ngiyo talent yanjye, turabakunda. Yego. Ikindi ni igikira ibihe byiza. Akandi kabazo se. Vuga indirimbo eshatu za Ishkevi. Ntabwo. Za Bushari. Ntabwo mufana, ntabyo nzi. Za Davis D. Ntabyo nzi. Ziki se? Ngaho vuga Njye ntabwo indirimbo nkunda nyine z'umuhanzi. indirimbo z'inyarwanda. Kuvuga utazi n'iza Bruce Melody, ariko ntimuzansebye muri ino ntara we. Oya. Muzishaka. Nta. Ntabwo indirimbo z'inyarwanda nzikunda. Ngaho vuga iza Rema. Nkunda indirimbo z'Intanzaniya, ntabwo nyine ari izindi. Tubyine koma sava. Ngaho poa poa, bizaza.